Byumvikana ukuntu ingurube imwe yagira ibiro 20, zaravukanye, zaronse kimwe, indi ikagira ibiro 15. Bipfira hehe? Zikivuka, kwa kundi ugomba kuzonkesha, gushyira aho ngaho ngo nyina ironkesha gusa, zajya kurwanira amabere zikabyigana, zikabyigana, izonka vuba vuba zikonka, indi igasigara irebera. Urumva, niba imwe yonse indi igasigara nta kintu yabonye, ntabwo zakura kimwe, ntabwo zizangana kimwe. Iyo rero ibona ibere buri gihe, yo irabyibuha nyine kubera ko ibona intungamubiri. Ya yindi zibyiga ikajya ku ruhande, niyo usanga yarabaye yaragwingiye, nta kintu ifite. Kuva ku mezi rero, kuva zikivuka kugera ku mezi 4, kuko niho izi ngurube zigaragara ko zabyibushye, zizatanga umusaruro, tugomba kurwana nazo. Ariko cyane cyane kuva ku kwezi kwa kabiri tumaze kuzicutsa kugera ku kwezi kwa kane. Turi kumvikana? Turi kumvikana, Manuel? Ubu aya mezi 2 ya nyuma yo gucutsa niyo tugomba kurwana nayo, byarangira ingurube ukazigarura kwa kundi bisanzwe. Ariko izi zigomba kuzitaho uko zigiye kurya buri gitondo na buri mugoroba. Izi zifite discipline rwose, kandi zose mugomba kuzitoza zikamera gutya.